Agasembuye, manyinya. Bamwe bati ni mucyurabuhoro, abandi bati ni gahuzamiryango. Kuvuga ko zicyura abageni, iyo nayo ni imvugo. Ndavuga inzoga. Iki kinyobwa gikundwa na benshi, ni irihe banga rikibamo? Hihishemo iki? Iyo wicaye mu bandi ukikiye icupa, benshi barakubaha. Mu itsinda rya benshi baragabirana, bakirahirana, inshuti zikiyongera, bati haragahoraho inzoga. Abayirahira ntibagira umubare, igira abakunzi batabarika. Ese ibi bisukika birimo irihe banga? Hari benshi bagerageje kuyireka birabananira. Ibanga ni irihe? Reka tuganire ku bantu batatu bazi ububasha bwayo n'imbaraga zayo. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 19 tubonamo umugabo witwa Loti n'abakobwa be babiri. Abo bakobwa babiri bagambiriye kuryamana na se, igikorwa kitari cyarigeze kubaho, baryamana nawe. Mu cyurabuhoro, agasembuye, inzoga niyo bamuteretse, arayinywa arayisinda. Amaze kuyihembuka baramwegera, bararyama, barabyuka, ntiyabimenya kubera inzoga. Umukuru niwe wabwiye murumuna we ati reka dutereke data inzoga kugira ngo turyamane nawe, nta bandi bagabo tubona bo kugira ngo bazabane natwe, bo kugira ngo tuzashyingiranwe nabo, kandi data ni umugabo mwiza. Bari bakoze ikiganiro gikomeye cyane. Uwa mbere aragenda abona ahavanye inda, uwa kabiri asubirayo nawe bamutereka indi nzoga, nawe atwara inda, babyara abana b'abahungu. Umukuru abyaye umwana yamwise Mowabu, ari we sekuruza w'Abamowabu bose. Uwa kabiri nawe agiyeyo abyarana na se umwana amwita Benami, ari we sekuruza w'Abamoni kugeza na n'ubu. Inzoga, ikinyobwa gikunzwe na benshi, cyifashishijwe n'aba bakobwa babiri kuko bari bazi neza ko umubyeyi wabo ari we se, abaye ari muzima atayinyweye atari kubegera kuko ntiyari kubibasha. Ntabwo byari byoroshye kubona umugabo waryamanye n'abana be, abana be aribo babigizemo uruhare. Nta rindi banga riba mu nzoga ryaruta ko iyo umaze kuyihembuka ukora ibyo utazi, upfa kuba wayinyweye wayihamije. Ikumara isoni, ikagutinyura, abo wahaga icyubahiro ukabona bari hasi yawe, ikagukoresha ibizira, ikagukoresha n'ibidasanzwe. Inzoga iyo wayinyweye ntumenya umwana wawe, iyo wayinyweye ntumenya umubyeyi wawe, iyo wayinyweye ntumenya umuvandimwe, ipfa kuba yageze mu bwonko. Ushobora kwibaza uti abayinywa bose niko bamera? Ibyo ntawe utabyibaza. Uwayinyweye atayibeshyeye, iyo akangutse niwe atekereza, bati inkenye zankoraho. Umwanditsi w'imigani mu gice cya 31 yaravuze ati, umurongo wa 6 ati ibisindisha ubihe ugiye gupfa, na vino uyihe ufite intimba mu mutima, murekanywe urwo rushungandushyi rumutere kwibagirwa intimba ye. Hano hatubwira ngo abagiye gupfa bari bo baha izo nzoga n'ibyo bisindisha ndetse n'indushyi, kuko bayise urushungandushyi kugira ngo rubibagize intimba. Umwami Yesu akiri mu isi yigishije ijambo ryiza kandi rikomeye, aravuga ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Abarushye nizo ndushyi, Yesu araruhura, n'abagiye gupfa Yesu arabakiza. Si ukuvuga ko inzoga arizo zikemura ibibazo, oya, birumvikana zikemura iby'akanya gato, ariko wakanguka ukabikangukiramo. Kuri iki gihe ninde washimishwa no kubyuka agasanga yari yaryamanye n'umwana yibyariye? Ninde wakanguka agashimishwa no kubona yaryamanye n'umubyeyi wamubyaye cyangwa umuvandimwe we? Biragatsindwa. Kandi koko bigaragara ko harimo ibanga abantu batamenya, ariko si ibanga nyaryo. Umwanzi wacu Satani akoresha inzoga nk'ikintu cyiza kimufasha kugera ku ntego ye. Iryo ni irindi banga rihishe mu nzoga. Akora uko ashoboye akayikundisha abantu, abanyacyubahiro n'abaciye bugufi, kugira ngo azagere ku ntego ye. Umwanditsi umwe yaravuze ngo inzoga zirakubaganisha, nta gushidikanya. Reka nsoze mbashimira gutega amatwi iki kiganiro kigufi cyavugaga ku bisukika cyangwa ku kinyobwa gisembuye, kandi murabizi neza ko harimo ubwoko bwinshi kandi butandukanye. Mu Rwanda ho iyo bavuze ngo ikiyobyabwenge tucyumva cyane. Murakoze cyane. Inama nziza Pawulo yagiriye Abakorinto mu gice cya 6 umurongo wa 12 haravuga ngo byose ndabyemererwa, nyamara ibingira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa, ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Imana ibaha umugisha. Murakoze. Loti atubera isomo. Uwiteka twigishe, Umwuka Wera dusange. Amen.